Nitwa Oswald Mutuyeyezu ndi umunyamakuru. Bafite ubutumwa burebana no guhangana n'icyaha cyo gusambanya abana. Abana bagomba kuvukira mu muryango ubarinda, umuryango batikanga, bagakura mu bwisanzure n'ubwidagadure bwuzuye. Si imishwi ngo bahore bikanga za kagoma n'uduca. Ese sosiyete yacu iratsinzwe pe tubyemere? Oya, ntabwo yatsindwa, turahari. Duharanire ko iki cyaha kirangira abana bavuke bakure bakurire muri sosiyete bumve baryoheye ibarinda baba bagabo baba bagore bubake ahazaza kuri Rwanda rwacu erega niba abayobozi bejo niba bakire bejo n'abacuruzi bejo duhaguruke turwanye ibi bintu birangire murakoze cyane.